Uri kuvuga ibiki? Banga se bava nawe ku murongo. Bava ku murongo se. Zamuka. Zamuka rufa. Si wowe mujinga. Ntadanze tugenda. Wajya gutembera ugatega ivu, nagenze n'amaguru se ubwo nawe natembera. Dutembereye dusa. Iki ni icyanjye. Ngo ngiki ntabwo kuraho inyamabondo yawe. Man, kura iki gice ni icyanjye. Bakuraho. Man, ikiri inyuma. Nakwica man. Njye nakwica. Man, Uzi ko nawe soni mwana. Man, bira man. Man, ndakwica. Njye nakwica man. Aho ngaho undi nawe tube twicariye hano. Oya mwana, oya mwana. Hano. Njye nta kintu nakubwira mwana. Meze neza ariko somo ahazi uwazi hara kuri butike. Mwana, umuntu uzi gushaka amafaranga ngo aturumbutse amafaranga. Aya mafaranga uzamura. Ugenda wambwiraga byose. Ngira ngo nibwo n'izina ryanjye. Ejo none mwana. Hano hatanditseho Rwanda Mwana, mwana, mwana wanjye, mwana. Man nyine njye nahise nanabibona. Iryo se wari umwe gukora perime nk'iryo yo gutwara imodoka? Nahise mbivamo. Wabivuyemo gute? Shira man, ibyo bintu ntabwo njye byansabye ibiceri byinshi pe, kandi urabizi na oya nta biceri mfite bebe, ni ukuri. Man, hano nicaye nyine gutya kuri gutya si ibyo se nibyo man, nibyo numvaga nyine tubiri, nibyo numvaga bibishyitse, nibyo bintu numvaga nyine. Nta birenze ni Bebe, ugiye mu biki? Bebe, uko ugiye kurwana? Bebe, uno muntu. Man, utanye ikintu. Umva, we, utanye ikintu man. Utanye ikintu. We, reka areke kurwana, mureke kurwana. Utanye ikintu. Urimo. Mureke kurwana. Umva, Bebe, umva nkubwire, ndabizi. Buretse nkubwire. Uriya mwana mwana. Bebe, ndabizi yuko Mbariye mwana, mbariye mwana, mbariye mwana, mbariye mwana. Aramwishe. Aramwishe. Wese kandi Aramwishe. uturutse he? Aramwishe. Mbariye mwana, mbariye. Ifate yanyambuye amafaranga y'inzu. Inzu ababyeyi bansigiye shano ngo cije tinyuka itinyambura amafaranga y'inzu. Ndakica. Mbabarira mwana, mbabarira, mbabarira. Murekure. Ndekere inshuti. Bebe, nakurekure, nakuveho. Oya mwana, oya mwana, mbabarira mwana. Ako sasa si wowe sha. Si wowe mujinga. Urabizi. Urabizi mwana. Urabizi. Kuri nyanzu yambabaje. Urabizi mwana. Urabyemera. Haguruka. Haguruka. Haguruka, haguruka. Haguruka. Umukozi wanjye. Haguruka mwana. Nasoje. Songera. Uraba amafaranga yanjye. Urayama. Urayama. Nayuma. 15,000 kongeraho 25,000. Sister wese. Urayama. Ngo nasize nkubwiye ngo ukora byo ukaba utakocaze rero ujya mu byo. Urabona. Ndabona ibiki, ndabona ibiki, ndabona ibiki. Hano ubundi uri mu biki? Ko mbona abantu bamaranye bari kwenda kwicana wagira bafite n'amashoka mu kanwa, muri mu biki? Akiyo nyene yimbwira kuvuga ni yande. Wa mbwa we, uri kuvuga ibiki? Uri kuvuga ibiki? Banga se bava nawe ku murongo. Bava ku murongo se. Zamuka. Zamuka rufa. Cha babo. Si. Hari guma mwahere. Mukaritasi. Nawe wicara ngaho. Ndakubwira ngo usigare mu rugo uri gukoropa, ntawe ukoropa. Bahite mwicara ngaho. Baraje murabona. Mwemera gupfa iki? Afande, ntabwo tuzumva. Ntabwo muzongera, mwe muri gupfa ibiki? Nyagutwara igiceri. Mwami, amafaranga yanjye y'inzu, mwami, amafaranga yanjye. Itonde, ndafasa mu mutwe, ndafasa mu mutwe. Bakabajya ibyo bintu by'abapolisi. Ndababasa mu mutwe. Wowe ndanone. Mwamamara dusiga gukora imirimo ukanga. Ndabakubita. Murabimbwira neza mu bisobanuro. Muri mwe muri mu biki? Agafande ko numva wadukanze ubundi. Ndakurasa nabi kuruza mu mutwe. Njye uranzi. Genda umusirikare nishe abantu 350, nakongeraho ukaba wa 300. Nyembabarira, nta nkumbi. Ntabwo urimo. Ntabwo wari urimo. Uyu nguyu yanyibiye bogisa. Andimo amafaranga yanjye. Utaha. Uriya tereka mushiki wawe, uriya tereka mushiki wawe, uriya. Jinjo jinjo. Ndakurasa kubamba. Hetu murekura. Hetu haguruka. Haguruka hano kuri polisi. Vuba vuba. Nta soni watereta mushiki wawe uyu nguyu. Utaha he? Utaha he? Utaha he? Iwanyu ni he? Utaha he wa? Wa kigoryi, ntabwo Abusi. Utaha he? Fungure. Yuka. Urahagarara tuzi. Haguruka nawe ugende. Genda nawe. Vuba vuba. Wotetse mushiki wanjye uruka. Vuba vuba. Gera hano. Vuba vuba. Habari zanyu. Ngungu ni washiri wawe. Yaduhaye izihe nka? Kujya gutereta. Kuki utereta mushiki wanjye, watanze izihe nkwano? Reka nzigabanye narebe bwana. Gabanya vuba vuba, mpite nk'ubu urugende, kandi mushiki wanjye uzagaruka kumureba uje mu rugo. Ko yatwaye isi yo twaye kunywa muri Ji biki? Ugira inda musaza wawe, Nagusize mu rugo ngo ukora puranga gukoropa. Vuba vuba, haguruka ugende. Uzagaruke kuwa gatanu naje vuye ku ikosi. Vuba vuba, haguruka ugende, haguruka genda, genda. Ngo utware neza usanga. Haguruka gende. Amafaranga ni ibiki se? Umve nkubwire, ibyo bintu muri kwivugisha ntabwo mbyumva. Wowe uzaze kuwa gatanu mvuye ku ikosi konyo. None se- Ubundi uyu nende uri kumpamagara? Nafani haro, yewe bya byebe mwabifashe. Umve, reka nkubwire, jewe ndi mu rugo ariko ndayitinza nonaha, imodoka ndayifite, ntugire ikibazo. Wowe ntugire ikibazo, ndaje umitenza aka kanya, uri kunyumva? Ndaje shafandi winesha ubutwe batazakunyuza muri mwe, urabizi ko nta mbunda uba ufite mukatasi we. Yumve, ndaje, humura, sawa. Hanyuma mwe nyana y'ibwira mujyanye sha, nyana y'ibwira mujyanye ibi bintu.